ikazinana ni muri aya makuru nari nabikomojeho mu ngingo z'ingenzi. Perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko indahiro abayobozi bakora zidakwiye kuba umugenzo gusa. Reka twubike amacupa twegure inyandiko. Uyu munsi reka ntangire gutya. Twifurize gutangira weekend nziza, muzagire weekend iryoshye. Ndi Gloria Mukamabano. Yitwa Gloria Mukamabano, umunyamakuru ukomeye wa televiziyo y'u Rwanda na RBA muri rusange. Benshi muramuzi, benshi muramukurikira kuri televiziyo zanyu, mukundi yabageza amakuru mu Kinyarwanda. Ni umwe mu banyamakuru ba mbere b'abahanga mu bijyanye no gusoma amakuru kuri televiziyo, aho ubuhanga bwe kongera ijwi ryiza afite ndetse n'ubwiza Imana yamuremanye bituma akomeza kwigarura imitima ya benshi. Reka aya makuru duyakomereze i Rusizi, aho i Rusizi. Uyu ni umugore wanyuze muri byinshi, wagize urugendo rurerure rwiganjemo gukunda ibyo akora uyu munsi, umurava no kudacika intege. Kuva aho yatangiriye abigerageza mu mashuri yisumbuye kugeza yinjiye ku maradiyo n'amateleviziyo atandukanye nka Contact FM, Radiant TV 10, Royal TV, kugeza ku uyu munsi ari kimenya bose kuri televiziyo y'u Rwanda, ndetse by'umwihariko akaba umuyobozi wa KC2. Iyi ni televiziyo y'indi ya RBA. Uretse gusoma amakuru, uyu mugore yagiye yumvikana no mu biganiro bitandukanye, harimo icyakoraga cy'imyidagaduro agikora kuri Radio Dis ndetse no gukora RBA. Uretse gusoma amakuru, akora n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye. Reka nkubwire, ni byinshi ariko ikiruta ikindi, umunsi twakira Perezida wacu. N'ubu ntago ufite iriya video sinjya nyireba ngo nirangize, numvaga bitari kubaho, numvaga ari inzozi, biri mu bintu bimwe nayo mvuga ngo iki kintu nkigezeho, biza ntanabitekereje ariko biraba. So nabyigiyemo ibintu byinshi cyane, ni bimwe mu bihe byanshimishije cyane. Gloria tubona uyu munsi yagerageje ibintu byinshi birimo n'umuziki, akaba ari umuhanzikazi w'ijwi ryiza bihebuje, aho afite indirimbo zitandukanye ze bwite. Seka ku bwawe Mana we, muri wowe ndamahoro. Ariko kandi yanamamaye cyane mu ndirimbo yakoranye n'abaraperi batandukanye bakomeye hano mu Rwanda, barimo Bull Dogg mu yitwa Bye Bye Nyakatsi, ndetse na Fireman mu yitwa Ubuto Bwanjye. Ariko se uretse ibyo mbwiye, ni iki kintu muziho? Gloria Mukamabano ni muntu ki? Mu kiganiro cy'uyu munsi ngiye kukubwira akantu ku kandi ku mateka ye ndetse n'urugendo rwe mu itangazamakuru. Wageze kuri Rwanda Today, nitwa Oscar Dushimi. Nguhaye ikaze. Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyane ni Gloria Mukamabano. Yavutse ari umwana w'imfura mu muryango w'abana batatu. Gloria yabonye izuba ku itariki ya 18 z'ukwa mbere mu mwaka w'1992 avukira mu mujyi wa Kigali. Nk'uko buri mwana wese akura afite ibyo akunda ajyanisha n'imyitwarire ya buri munsi, mu gihe cy'ubwana bwe yakundaga gusubiramo indirimbo zitandukanye z'abahanzi bagiye batandukanye barimo nka Maria Kare, Corneille Nyungura n'abandi batandukanye. Si impano yo kuririmba gusa yari afite, kuko Gloria yaniyumvagamo impano y'itangazamakuru ubwo akajya anyuzamo mu gihe agize amahirwe yo kubona telefone akajya yirikodinga ubundi akiyumva. Urugendo rw'iterambere mu mpano za Gloria Mukamabano rutangirira ku mpano y'ubuhanzi. Ubwo yari ageze mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye, aho yigaga mu kigo cya Saint Bernadette, yahuye n'abakobwa 4 nabo bigaga kuri iki kigo, maze bahuza imbaraga bakora itsinda ryitwa Girls of City. Abo bakobwa bose uko ari 4 bashyize hamwe imbaraga mu gukora cyane kandi bakorera hamwe, maze babifashijwemo na producer Jack bashyira hanze indirimbo yabo ya mbere bise Iyo Nkubona. Nyuma yo gukora indirimbo, ishyaka ryari ryose ryo guteza imbere umuziki wabo. Gusa ibi ntibyaje kubahira nk'uko babyifuzaga, kuko nyuma y'uwo mwaka Gloria yaje kwimukira mu mwaka wa 4 w'amashuri yisumbuye ajya mu kigo cyitwa Saint Joseph Kabgayi. Kuko Gloria yageraga muri iki kigo yahuriyeyo n'undi mukobwa witwaga Debbie, bakorana itsinda baryita Bright Girls. Iri tsinda rikaba ryaraje rikurikira ibyo babanje kwita Lucky Girls. Nyuma yaho nibwo baje kurihindura baryita Bright Girls. Iri tsinda ryakoze indirimbo zitandukanye zirimo nk'iyo bisenge nawe, urwibutso, mama ni wowe, ndetse n'izindi zitandukanye. Dusubiye inyuma gato,
uko Gloria yakundaga umuziki akanagukora wibuke ko tugitangira na nakubwiye ko hari indi mpano yarafite impano itangaza makuru ubwo yageraga mu mwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye Gloria yatangiye kugenda abaza abantu batandukanye ababaza ngo kugira ngo umunyamakuru mwiza byamusaba kwiga iki yagiriwe inama yo kwiga indimi kugira ngo azabashe gukomereza itangaza makuru ubwo rero yageraga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye inama yagiriwe yazishyize mu bikorwa maze yiga indimi muri Saint Joseph Kabgayi ari naho yahuriye na Debi bakora rya tsinda rya Bright Girls nakubwiwe mu kanya gashize ubwo yigaga muri Saint Joseph Kabgayi Gloria we n'abandi bana bagenzi be babaga muri club y'abanyamakuru b'ikigo ibyitwa Media Club inshuro nyinshi rero Gloria yajyaga imbere y'abandi bana kuri l'assemblement akavuga amakuru y'ibigezweho hirya no hino ku isi akabwira abanyeshuri bagenzi be ibi byazamuye igikundiro cya Gloria Mukamabano mu bandi banyeshuri bituma nawe yigirira icyizere yumva ko yava mu munyamakuru ukomeye kandi mwiza nyuma y'uko Gloria akomeje kuba imbere y'abanyeshuri bagenzi be yiyumvishemo Imana ikomeye bituma afata umwanzuro wo gushaka stage ku gitangazamakuru runaka kabone nuko atari yakageza igihe cyo kwiga itangazamakuru ibi byaje kumuhira maze abona umwanya kuri Contact FM maze yimenyereza umwuga ariko akiga secondaire Gloria yakoraga nk'umunyamakuru w'igifaransa yakoraga nk'umunyamakuru w'imenyereza umwuga mu gisata yakoraga nk'umunyamakuru w'imenyereza umwuga mu gisata cy'amakuru mu rurimi rw'igifaransa umunsi wa mbere akora ikiganiro yakoranye n'umunyamakuru witwa Jean Jules Mazuru Gloria yaje kurangiza secondaire maze kaminuza ayikomereza muri kaminuza nkuru y'u Rwanda ishami ry'itangazamakuru ubwo yari akiri mu mwaka wa mbere muri kaminuza nyine Gloria yaje kuva kuri Contact FM akomereza kuri Radio 10 avuga ko byari akazi katoroshye guhuza itangazamakuru n'ishuri dore ko yabaga afite ikiganiro saa tatu za mu gitondo kandi n'ishuri agomba kuba ririmo birumvikana ko byabaga ari amahitamo agoye yo kubikora byose icyarimwe ariko yari yaranjaga bigahura byombi nubwo byumvikanaga nk'ibidashoboka nyuma y'igihe Gloria ari umunyamakuru wa Radio 10 iki gitangazamakuru cyaje kwaguka kizana na televiziyo ubwo Gloria yaravuye mu kiruhuko cyo kubyara dore ko yaramaze iminsi abyaye umwana we w'imfura mu gihe cyo kugaruka yasanze hari televiziyo ndetse iyi televiziyo yari ikeneye umunyamakuru uvuga amakuru mu Kinyarwanda Gloria nk'umuntu wari umenyereye kuvuga amakuru mu Gifaransa yasabwe kujya kwicara kuri kamera agerageza kureba niba yaba umunyamakuru mwiza w'amakuru mu Kinyarwanda Gloria yabanje kubyanga avuga ko atabishobora rwose ariko nyuma yaje kubyemera byo kurangiza umuhango kuko yumvaga atari ibintu bye ariko Gloria yabwiye ko agiye kugerageza gusa ko batari buri codinge gusa ibi siko byagenze kuko bahise babiri codinga ndetse ahubwo baje gutungurwa n'uburyo ari umuhanga cyane mu gusoma amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda cyane ko kuri Contact FM Gloria yakoraga mu rurimi rw'Igifaransa ubwo bahise bamubwira ko bamaze kumubona ndetse ko kuvugwa agiye kuba umunyamakuru uzajya usoma amakuru mu rurimi rw'Ikinyarwanda kuvuga Gloria yahise aba umunyamakuru usoma amakuru y'Ikinyarwanda kuri TV 10 Gloria yaje kuva kuri TV 10 yerekeza kuri Royal TV nyuma naho ava yerekeza kuri RBA Gloria aganya na Radio Rwanda yavuze ko kimwe mu bintu akundira itangazamakuru ari uko ari umwuga utuma ahora ari update akamenya ibyabaye hirya no hino ku isi ni umwuga avuga ko uhinduka buri munsi ku buryo umusaba guhora yiga ntirare Gloria avuga ko ikintu yagezeho kiruta ibindi byose muri uyu mwuga w'itangazamakuru ari ukwakira Perezida wa Repubulika Paul Kagame mu kiganiro Gloria avuga ko mbere y'umunsi umwe ngo yakire umukuru w'igihugu ngo yaryamye akamera nk'utaryamye akakuma umuntu nyine asinzira adasinziriye ku buryo niyo wakinjira womboka yahita kumva agakanguka cyangwa se wamubaza icyo ushaka akaba yagusubiza bitagoranye reka noneho tuve kuri Gloria nk'umunyamakuru ahubwo tujye kuri Gloria nk'umuhanzi Gloria nk'uko natangiye mbikubwira yibitseho indi mpano y'ubuhanzi n'uburirimbyi ni umuririmbyi mwiza cyane ku itariki ya 7 z'ukwa 12 muri 2016 Gloria yumvikanye mu nyikirizo y'indirimbo ya Fireman yiswe Ubuto bwanjye nyuma yaho kandi Gloria yaje guhurira mu ndirimbo imwe n'umuraperi Bull Dogg indirimbo yiswe Bye Bye Nyakatsi iyi nayo
Gloria akaba yarumvikanye mu nyikirizo yayo cyangwa se chorus. Gloria Mukamabano avuga ko yaririmbye muri izi ndirimbo ubwo yararangije amashuri yisumbuye ku busabe bwa producer Davidenko waga yakoze injyana maze agasaba Gloria ko yazakaririmbamo. Inshuro nyinshi Gloria avuga ko aya magambo yaririmbaga hari ubwo yasangaga yanditse cyangwa se akaba ari uyandika. Ubundi producer akazana n'abaraperi batandukanye akaba habit zirimo ijwi rya Gloria bakaririmbamo ubundi ndirimbo igasohoka gutyo. Avuga ko igitangaje ari uko atigeze ahura n'aba bahanzi ahubwo ko yaririmbaga ubundi agataha akaza kubona indirimbo yasohotse. Ngayo nguko nibyo ibya Gloria Mukamabano umunyamakuru wa RBA akaba n'umuhanzi afite n'izindi ndirimbo yagiye akora zitandukanye nko muri 2018 hariyo yasohoye ariko muri iyi minsi asa n'uwafashe pause iby'umuziki asa n'uwabishyize ku ruhande ahubwo yimarira cyane mu itangazamakuru. Ni nansoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Wakoze gukurikira Rwanda Today. Nitwa Oscar. Dushime. Naho ubutaha Imana ibarinde.